Nyirasafari Esperance. Yewe, Nsengiyumva Fulgence. Yewe, Uwizeyimana Evode. Ni Minisitiri w'Uburinganire n'Iterambere ry'Umuryango n'abanyamabanga ba leta bane barahirira imbere y'Umukuru w'Igihugu. Yakira indahiro zabo, Perezida Paul Kagame yabasabye kwirinda umuco wo kudindiza ibikorwa. Hari ikintu bita bureaucracy. Bisa nkaho ari ikintu inzego za leta zihora zibwira ko buri wese arayigaya, ariko kandi buri wese akayigiramo uruhare. So, ntabwo ujya numva iteka ukuntu bikwiriye guhora bityo, bitagira uko bihinduka. Ubwo nagira ngo nibutse abamaze kurahira inshingano, ariko n'abasanzwe batarahiye n'abandi, ko dukwiriye guhora dushakisha ukuntu twakora ibintu bizima kandi tukabikora. Mu kuba bizima hakwiriye kuba harimo kubyihutisha. Nta mpamvu guta igihe, nta gaciro bigira kenshi. Abarahiye bavuze ko impanuro z'Umukuru w'Igihugu ari impambi ibafasha mu mirimo mishya. Uyu ni Minisitiri w'Uburinganire n'Iterambere ry'Umuryango, Esperance Nyirasafari. Ubutumwa atanze tuhora tubuzirikana, nk'uko wenda sinzi niba nabibabwiye, ariko imirimo nakoze inyuranye n'ubundi akunze yabyibutsaga. Ni ukuvuga rero ngo tuzahora tubizirikana, dufatanye n'abandi dushyire mu bikorwa ibyo adusaba, cyane ko ibyo asaba ari ku neza y'Abanyarwanda, gutuma Abanyarwanda batera imbere, kandi bagomba gutera imbere vuba nk'uko yabivuze, mu buryo bwihuse, tugakora ibyo tugomba gukorera Abanyarwanda vuba, nta gutinda. Mwumvise ko ariko yabivuze. Ubwo rero ibyo nge birampa imbaraga no gukomeza kurushaho gukora umurimo unoze kandi vuba, twihuse, dufatanyije n'abandi. Indahiro z'aba bayobozi zije nyuma y'uko Umukuru w'Igihugu akoze impinduka muri guverinoma no mu zindi nzego ku wa kabiri w'iki cyumweru. Perezida Paul Kagame yavuze ko abakuwe mu myanya bitabakuyeho inshingano. Niyo habaye impinduka nk'iyi ngiyi, nta kindi bivuze, ni ugushakisha impinduka yatuma dutera izindi ntambwe, kubera ko batakiri mu myanya bari barimo ntabwo bibavanyeho inshingano, kuko bajya ahandi cyangwa bazajya ahandi, cyangwa n'umuntu ku giti cye aho ariho hose, cyane cyane noneho wari warafashe n'inshingano nk'izo bari barimo. Ntabwo burya inshingano ikuvaho, no ku giti cyawe waba ushaka kugira ngo utange umusanzu wawe, ugire uruhare rwawe ku nyungu zawe, ariko cyane cyane no ku nyungu z'abandi. Perezida Paul Kagame kandi yagarutse ku bugororangingo, ko Valentine Rugwabiza woherejwe guhagararira u Rwanda muri Loni azakomeza kuba umwe mu bagize inama y'abaminisitiri. Peter Muyombano, Flash TV. Ni indahiro z'ababirwe n'amategeko.